reka nkwifuriza buhoro imuno dukomeje kubana ku Mvano TV tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira aka kanya tuje kubageza akamaro gakomeye ko kunywa umutobe wa karoti ku buzima bwa muntu. Karoti ni zimwe mu mboga zikoreshwa kenshi cyane kandi ziryoha kandi z'ingirakamaro. Hari abazirya zitetse, abazirya salade, hari n'abazihekenye. Hose uri kubona intungamubiri ziziturukaho. Muri inkuru nanone tugiye kuvuga ku kamaro kanyuranye ko kunywa umutobe wa karoti. Ni umutobe uboneka nyine batunganyije karoti nk'uko byumvikana, ariko kunywa uyu mutobe nyine ni imwe mu nzira nziza kandi zoroshye zo kwinjiza za ntungamubiri zinyuranye zituruka kuri karoti. Mu mpamvu zikomeye cyane zishobora gutuma wifashisha umutobe wa karoti harimo kufasha kwihutisha imikorere y'umubiri. Imikorere y'umubiri ivugwa hano ni uburyo umubiri ukoresha ingufu mu buryo bunyuranye. Umutobe wa karoti ufite muri wo karori nkeya, niyo mpamvu ari byiza kusimbuza ibindi binyobwa birimo amasukari binyuranye nka za soda. Uyu mutobe kandi ufasha mu gutwika ibinure kuko utuma umubiri ukora indurwa ihagije, bityo hagakoreshwa ingufu nyinshi kuko ibinure biba byatwitse, bigafasha rero gutakaza ibiro. Umutobe wa karoti kandi ni ingenzi mu kureba neza. Kuva kera bivugwa ko kurya karoti bifasha amaso gukora neza. Nibyo rero kuko mu mutobe wa karoti naho habonekamo beta carotene, iyi kaba ihindukamo vitamine A igeze mu mubiri. Iyi vitamine rero ni ingenzi mu gutuma amaso akora neza. Kunywa umutobe wa karoti kandi bikurinda indwara z'amaso nk'ishaza, kutareba neza no guhuma imvura gihe. Muri karoti kandi habamo lutein, ikaba irinda amaso urumuri rushobora kuyangiriza. Nituma kandi ugeze hari umucyo mwinshi, amaso asa nayifunze kugira ngo hatinjiramo urumuri rwinshi. Umutobe wa karoti kandi ni ingenzi mu kuvura indwara zimwe na zimwe z'uruhu. Ushobora gusanga uhorana uduheri ku mubiri, kwishimagura bya hato na hato. Ahangaha ngo umutobe wa karoti uragufasha guhangana n'ibyo bibazo by'uruhu. Si ibyo gusa kuko kuba muri karoti harimo vitamine C bifasha ibisebe gukira vuba, byaba ibyizanye cyangwa se byatewe n'ubushye cyangwa se gukomereka. Umutobe wa karoti kandi ni ingenzi mu kongerera ingufu ubudahangarwa bw'umubiri. Waba uhorana ibicurane cyangwa inkorora, ibi ngibi byerekana ko ubudahangarwa bwawe butakomeye cyane. Ku ifunguro ryawe rero iyo wongeyeho uyu mutobe wa karoti bigufasha kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri wawe ku buryo bwihuse, kandi bikagufasha kwirinda cyangwa kutandura indwara ziterwa na mikrobe. Umutobe wa karoti kandi ni ingenzi mu kurinda ibyago byo kurwara kanseri. Kanseri iterwa ahanini n'uko uturemangingo twaje tudakenewe kandi tukiyongera ku buryo budasanzwe. Umutobe wa karoti rero wagaragaye ko ufite ubushobozi bwo guhagarika utu turemangingo ntidukomeze gukura ku buryo budasanzwe. Kandi by'umwihariko uyu mutobe uhangana na kanseri y'amaraso. Ku bakiri bato b'igitsina gabo, gukoresha uyu mutobe bigufasha kwirinda kanseri ya prostate ikunze kwibasira abageze mu zabukuru. Umutobe wa karoti kandi ni ingenzi mu kuringaniza igipimo cya cholesterol. Kuko cholesterol mba igenda yiyongera, byongera ibyago byo kurwara indwara zinyuranye z'umutima, dore ko cholesterol ituma imiyoboro y'amaraso isa n'izibye n'uko umutima ukahahurira n'ibibazo. Kunywa umutobe wa karoti rero bizafasha gusukura umubiri, bityo imitsi imererwe neza, binakuremo cholesterol mbi. Umutobe wa karoti kandi ni ingenzi ku bagore batwite. Ni uko ukungahaye kuri calcium, acide folique, potassium na magnesium. Calcium ifasha umwana uri mu nda kugira amagufwa akomeye, naho acide folique ikamurinda kuvukana ubusembwa n'ubumuga. Vitamine C na A bituma umubiri uvamo imyanda kandi bikazamura ubudahangarwa bw'umugore n'umwana uri mu nda. Niyo mpamvu kunywa umutobe ku mugore utwite ari byiza cyane. Umutobe wa karoti kandi wongerera ingufu ubwonko. Ya beta carotene iba muri karoti ifasha ubwonko kwibuka no kurinda indwara yo kwibagirwa ikunze gufata abakuze izwi nka Alzheimer. Hari kandi na stress ikabije izwi nko kuba yakwangiza uturemangingo two mu bwonko, kandi bizwi ko uturemangingo iyo twangiritse tutongera gusana. Kunywa uyu mutobe rero wa karoti bifasha ubwonko bwawe kutangirika no kubasha kwibuka neza. Uyu mutobe wa karoti kandi ntutekwa, nta kindi kintu nongerwamo. Niba udafite akamashini kabugenewe kazwi nka blender, ibyiza ni ukuzikatamo uduce duto ugasekura mu isekuru ubundi ukaminina ukanywa. Nubwo tubonye kandi ko uyu mutobe ari ingenzi kandi ufitiye akamaro umubiri wacu, ni byiza kuwunywa ntukabye. Akenshi ku mutobe w'imbuto n'imboga ibamo fibre nkeya ndetse hafi ya ntazo, bikaba byateye ibibazo mu igogorwa ndetse bikanatera igihagisho. Ikindi kandi ya beta carotene ibamo nituma karoti igira ririya bara ryayo. Kuyirya ku bwinshi rero byatuma umubiri wawe uzamo ibara ryenda gusa n'umuhondo.
tubifurije rero kugira ubuzima bwiza munakoresha umutobe wa karoti hamwe n'ibindi mugenda mugirwamo inama mu nkuru zacu zitandukanye. Tubashimiye ko mukomeza kudukurikira. Niba utarakora subscribe kandi kuri buto y'umutuku byanditseho ukurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.